umuhigo nyene no n'uguhiga baravuga bikagusaba gusiganuza kandi ngo ari ikinyarwanda ururimi kavukire ruhuriweho na miliyoni zirenga 11 z'abanyarwanda eh hari nk'imikasiro ibintu nk'ibyo ngibyo bano type barabizi cyane yivuze ngo umutipe se uvuze nk'umujama umujama we ni gice umujama se ubundi n'ururimi tugenda turema ruva mu kinyarwanda n'icyongereza n'igiswahili none rugatarurima urundi rurimi rushyashya kuvuga ngo umubogari cyangwa umuniga cyangwa se ishumi atirana ishumi yanjye yako cyangwa ibyo byose bivuga umucyo nyine nicyo biba biganishaho kuvuga ngo umuntu arakeye bakavuga ngo ari ku cyangwa ari ku myaka ntiwabyita ikinyarwanda cyangwa urundi rurimi n'imvugo z'iki gihe zikoreshwa n'umubare munini w'urubyiruko aho benshi bavangavanga amagambo y'ikinyarwanda n'izindi ndimi abandi bakiremera amashya icyihishe inyuma y'ibyo byose ngo ni ukwerekana ko ari abasirimu mbese batari abanyacyaro muri make tubona nyine ko ari umuntu ngo usobanukiwe niyo mvugo mbo nsigaye numva iharawe cyane bitubona ngo ari umuntu usobanutse bamwe mu bakuze babyirukanye ikinyarwanda cy'umwimerere basanga ibi bidakwiye gukomeza kureberwa gutyo gusa ngo hari ikibatera ubwoba iyo babona urubyiruko rwica nkana ururimi kavukire ni ibintu byateye ngo ubu ngo ni ubusitari ngo ni ibigezweho ugasanga umuntu aravuze ngo ntago njyewe natariye umuntu w'umugore ungana nanjye ukumva avuze gutyo ukavuga utese koko abantu bari kujya hehe muri 2050 ndakeka nta jambo ikinyarwanda rizaba ririho hatabayeho ingamba zo kukaza umurego kugira ngo abantu bakangurire abanyarwanda kuvura ururimi ko rugo bidakosowe byo ikinyarwanda mu misiri imbere bwo cyazimira cyane k'ikinyarwanda nanone kigomba kugendana n'umuco umuco mu muco w'igihugu ajyana n'ibikoresho abantu bagenda bakoresha izi mpungenge z'ababyeyi zinagaragarira mu kazi hirya no hino hari abakoresha binubira uburyo hari bamwe mu bakozi babo batabasha kugira ikintu na kimwe bakora mu kinyarwanda abakozi ba bacu ikinyarwanda hano mu ikoranabuhanga nkaho kigenda gisigara inyuma ku buryo tubona nk'umukiriya ushaka kontra mu kinyarwanda ugasanga abantu bose bari kwihisha kubera ko ya magambo nyayo y'ikinyarwanda ntago baba bayibuka baba bafite amagambo ya buri munsi ya buri kanya hirya n'ino cyane cyane mu mijyi urubyiruko n'abandi bantu bashaka kwigaragaza nk'abasirimutse kurusha abandi kuko bize amashuri menshi cyane cyangwa se ko babaye mu bihugu byo hanze cyane nibo batumwa agatoki kugoreka ikinyarwanda ni hamwe uzahamagara umuntu aho kwitaba ati yego aho bukumva ngo ego cyangwa yigo bahindura ibihekane mu buryo bwa hato na hato ahakoreshwa igihekanesha bakahindura sha nk'urugero mu ijambo ruhushya ukumva umuntu aravuze ati uruhusha ndetse n'ibindi bitandukanye Theogene Twibanire I Kigali